uramutse umenye regime yatuma unanuka mu buryo bwihuse kandi ntibigutere ingaruka iyo regime ikabishyirwa ku mwanya wa mbere ku isi ushobora rwose gushimira inzu y'ibitabo uvuga uti byibuze mu mugi ikintu gishobora kumpindurira ubuzima mu buryo bworoshye cyane abantu benshi hari igihe bagerageza ibintu bitandukanye akagerageza imirire yindi agakora siporo ariko ibiro kugabanuka rimwe na rimwe bikanga iyo rero ugeze kuri urwo rwego ushobora kugerageza iyi regime ukazambwira iyi regime ikora kuri buri mubiri wose buri mubiri wose iyi regime ishobora kugukora ariko burya na mbere yo gutekereza kunanuka abanza unamenye niba uburebure bwawe bujyanye nibiro byawe mu rwego rwo kugira ngo bigufashe kuba wamenye uti ndakuraho ibiro bingahe eh ushobora kuba ufite ibiro ijana ariko ufite metero ebyiri ibiro ijana bihuye na metero ebyiri wenda ukaba ushaka kubigabanya kandi mu by'ukuri uburebure bwawe bujyanye n'ububyibuhe bwawe niyo mpamvu bakubwira ko ugomba kumenya bya bipimo bya body mass index body mass index twabonye yuko ufata ubwikube kabiri bw'uburebure bw'umuntu iyo umaze kubona ubwo bwikube kabiri uhita ufata ibiro bye muri kilogarama ukagabanya bwa bwikube kabiri wabonye iyo niyo body mass index ni ukuvuga ni ibiro by'umuntu muri kilogarama ugabanyije ubwikube kabiri bw'uburebure bwe nicyo kintu gishobora kukwereka niba uburebure bwawe bujyanye n'ibiro byawe cyangwa se ibiro byawe bitajyanye n'uburebure bwawe umubare ubonye iyo uri hagati ya 18 na 25 bivuze ko uburi mu cyiciro rwose cya nyacyo no kuvuga uburebure bwawe n'ibiro byawe birajyanye twafashe urugero ku muntu ufite wenda metero imwe na santimetero 70 akaba wenda afite ibiro 80 n'urugero cyangwa reka tuvuge ko afite ibiro 70 nuva kugira ngo ubone body mass index body mass index ni igipimo gikoreshwa mu kugira ngo barebe niba uburebure bwawe nyine bujyanye n'ububyibuhe bwawe banza umenye ukureshya uvuga uti wenda ndeshya na metero na santimetero 80 cyangwa se metero na santimetero 70 noneho unamenye ibiro byawe urebe ikiciro uherereyemo nibyo binahita bikwereka ibiro ukwiriye kugabanya kubera ko hari igihe ugabanya ibiro rimwe na rimwe ukakura n'ingaruka zo kunanuka bikabije nabyo bikaba bibi niyo mpamvu kumenya bino bipimo biragufasha cyane reka tufate ko umuntu afite metero imwe na santimetero 70 nawe ushobora gufata calculatrice hafi yawe ukareba body mass index yawe kugira ngo turebe iyi regime ya mbere mu isi niba wowe wayikoresha cyangwa se utayikoresha kubera ko ushobora gusanga ibiro byawe n'uburebure bwawe bihuye ku buryo iyi regime atari ngombwa ko wayikoresha kugira ngo bitworohere reka tubanze dufate metero imwe na santimetero 70 tuyishakire ubwikube kabiri bwayo no kugira ngo bitworohere nawe fata uburebure bwawe ushaka ubwikube kabiri bwabwo niba ufite metero na 50 niba ufite metero na 60 metero na 90 metero ebyiri ubwo tujye gushaka ubwikube kabiri bw'uburebure bwawe umuntu hano twafasheho urugero ni umuntu ufite metero imwe na santimetero 70 urafata rimwe n'ibice 70 ubwo nawe ufite rimwe n'ibice 80 ni kuri bubigenza urafata rimwe n'ibice 80 dushaka ubwikube kabiri bw'ubwo burebure bwawe turafata rimwe n'ibice 70 dukube rimwe n'ibice 70 turahita dubona kabiri n'ibice 89 uwo mubare wandike ku ruhande ubonye wenda wowe wafashe rimwe n'ibice 80 ubwo urahita ukuba rimwe n'ibice 80 nawe urabona gatatu n'ibice 24 nawe urabishyira ku ruhande hanyuma ufate uburemere bwawe fata ibiro byawe twari twafashe ko uyu muntu wacu afite ibiro 70 turahita tugabanya wa mubare twabonye bwa bwikube kabiri bw'uburebure bwe ubwo uyu wacu turahita tugabanya kabiri n'ibice 89 turahita dusanga afite 24 ni ukuvuga body mass index ye ni 24 nawe bitewe n'imibare wakoresheje ubonye umubare runaka nusanga umubare ubonye uri hagati ya 18 na 25 ibiro byawe biraba biringaniye nta kibazo na kimwe ufite ntunakeneye iyi regime ngiye kuvuga ariko hari umuntu ushobora kwisanga afite muri za 30 afite muri 40 iyo ugeze kuri 30 aba ari umubyibuho ukabije pe none iyo urenze 35 ni umubyibuho ukabije cyane iyo bigeze kuri 40 ho ni umubyibuho wiyica hari nk'umuntu ufite nka metero imwe na 70 ariko ugasanga afite nk'ibiri 150 n'urugero
Reka turebe body mass index y'hormone. Metero imwe na santimetero 70. Gukuba metero imwe na santimetero 70 turi gushaka ubwikube kabiri tubonye ko ari kabiri n'ibice 89 nuko twabibonye kare hanyuma dufasha 250. Tugabanyije kabiri n'ibice 89 uyu muntu afite 51. Nuvuga body mass index ye ni 51. Uyu muntu ni nyakwigendera. Urupfu rwarumwototera kubera ko ibiro bye ni byinshi cyane wa mubyibuho wica wa wundi wahindutse indwara ku muntu ufite metero imwe na 70 akaba afite ibiro 100 n'urugero turafata ibiro 100 tugabanye bwa bwikube kabiri bwa metero imwe na 70 ubwo ni kabiri n'ibice 89 tureza tubona ko afite 34 uyu nawe ni umubyibuho ukabije usatira wa mubyibuho wica umuntu ufite ibiro 90 afite metero imwe na 70 turafata ibiro 90 tugabanye kabiri nibice 89 turabona ko afite 31 uyu nawe ni umubyibuho utangiye kujya mu mujyo w'umubyibuho bije cyane ushobora kugeza ku rwego rw'umubyibuho wica uyu muntu abakwiye kugabanyaho ibiro byinshi cyane mu buryo umuntu yakwita wenda bwahuranyije ubundi ushaka kureba body mass index yawe ureba izo santimetero zirengaho ku burebure bwawe ntabwo ari bipimo bipimye neza mu buryo bw'ijana ku ijana ariko nabyo birakora izo santimetero zirenga nibyo biro wakabaye ufite wenda ku bantu bagorwa n'iyi mibare ndi gukoresha ya nyayo mushobora kugerageza nubwo buryo kuko nabwo burakora nubwo atari uburyo bupimye ariko nabwo burakora no kuva niba ufite metero na 70 ibiro ukwiriye kuba ufite ni 70 niba ufite metero na santimetero 80 ibiro ukwiriye kuba ufite ntibikwiye kurenga 80 niba ufite metero na santimetero 90 ibiro ukwiriye kuba ufite ntibigomba kurenga 90 nikimenyimenyi umuntu ufite metero na 90 dushatse ubwikube kabiri bw'uburebure bwe turafata rimwe n'ibice 90 dukube rimwe n'ibice 90 tureta dusanga afite 3 n'ibice 31 dufate ibiro 90 tugabanye 3 n'ibice 31 tureta tubona ko uyu muntu afite 24 n'ibice 9 no kuvuga n'ubundi body mass index ye ni ya nyayo niba mvuru ya rugero ni rwo koko niba ufite metero na santimetero 60 ibiro ukwiriye kugira ni 60 niba ufite metero na santimetero 50 ibiro ukwiriye kugira ntibigomba kurenga 50 niba ufite metero na santimetero 40 ibiro ukwiriye kugira ntibigomba kurenga 40 nuko nguko mu buryo wenda bwahuranyije ushobora kubipima niba rero usanze body mass index yawe ifite ikibazo ushobora kugerageza iyi regime ya mbere ku isi niyihendutse muri zose ni nayo yatuma ugabanya ibiro vuba na bwangu kandi ntibigutere ikibazo na kimwe mu gihe ubushakashatsi bugaragaza ko mu myaka 5 iri imbere ikintu kizaba kica abantu benshi ku isi kizaba ari ingaruka zituruka ku mubyibuho ukabije biterwa n'impamvu nyinshi abantu benshi babayeho mu buzima butabemera gukoresha umubiri wabo kugenda n'imodoka imirimo myinshi yaroroherejwe niba ariko nabivuga ibikoresho bitandukanye nibyo bisigaye bikora imirimo y'imvune byagera ku ikoranabuhanga bikaba akarusho abantu benshi mu isi n'abakora akazi kabo bicaye akaniyongeraho imirire yiganjemo ibiribwa by'ibituburano ndetse ibyinshi bikaba ari ibihindurirwa umwimerere wabyo bikoreshwa mu nganda bimwe bikaba biryohera byiganjemo amavuta ibi rero bishyira mu kaga amagara y'abantu ni bimwe rero mu nyirabayazana umubyibuho ukabije abantu benshi ku isi bafite ibiro bitajyanye n'indeshyo yawe umubyibuho ukabije kandi ugashyirwa mu majwi n'abashakashatsi nk'isoko y'uburwayi butandukanye urugero nk'uburwayi bw'umwijima umutima umuvuduko w'amaraso imitsi n'ibindi bitandukanye abantu bafata ingamba mu bijyanye no kugabanya ibiro rimwe na rimwe birangira batsinzwe kubera wenda babikora mu buryo butari ubwa nyabwo abandi banagerageza gukora uburyo bwa nyabwo ugasanga ubwo buryo ntabwo bujyanye n'umubiri wabo rimwe na rimwe ugasanga ntabwo ibiro bigabanutse nk'uko babitekereza niyo mpamvu rero abantu bafata ingamba zitandukanye ngo bagabanye umubyibuho hakaba babikundira abandi bikabagwa nabi hari nabo byanga burundu rwose ntihagire n'ikiro na kimwe kiva ahubwo rimwe na rimwe ugakora siporo ukabona ibiro biri kwiyongera nubwo bimeze gutyo hari ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango umwe mu Buyapani buza kuvamo regime ihendutse yagabanya ibiro mu buryo bwihuse ku bantu kugabanya ibiro byananiranye iyi regime niyo bise Japanese Morning Banana Diet cyangwa se Asa Banana Diet iyi Asa n'ubundi mu Kiyapani bivuga morning cyangwa se mu gitondo ni ibintu byavumbuwe n'umuryango w'Abayapani no witwa Sumiko Watanabe yize ibintu bijyanye n'imiti akaba n'inzobere mu buvuzi cyangwa se bwo kwirinda ibyo bita preventive medicine
ni expert muri byo rero ariko akaba numuhanga mu by'imiti numu pharmacist. Uyu mugabo rero witwa Sumiko Watanabe numugore we witwa Hamachi. Uyu mugore yari yarize ubuvuzi gakondo bw'abashinwa. Akaba ari numujyanama mu kigo cyo mu Buyapani kitwa Japan Body Care Academy Traditional Chinese Medicine and Counseling at the Japan Body Care Academy. Niho bakorera, niho yakoreraga. Aho niho yakoreraga. Nyuma yuko rero uyu mugabo w'umu Japani witwa Watanabe byari byarananiranye gutakaza ibiro kandi ari umuhanga mu bijyanye n'ubuvuzi. Tekereza no muganga no muhanga mu bijyanye n'ubuvuzi no muhanga mu by'imiti ariko nawe kugabanya ibiro byari byaramunaniye. Umugore we wari inzobere mu bijyanye n'ubuvuzi gakondo bw'abashinwa abayapani buriya bw'abanyaziya muri rusange yakoze ubushakashatsi ku bijyanye n'umuneke ndetse n'amazi y'akazuyazi. Noneho amaze gukora ubwo bushakashatsi aza kuvumbura ko iyo ufashe umuneke n'amazi y'akazuyazi no kuvuga ugafata amazi y'akazuyazi ya mu gitondo nta kintu na kimwe urakoza mu nda ugasomeza umuneke amazi y'akazuyazi itasi imwe y'amazi y'akazuyazi n'umuneke umwe. Ibyo bintu yabikozeho ubushakashatsi aza gusanga uramutse ubikoresha buri gitondo ibiro bishobora kugabanuka mu buryo budasanzwe. Kanoneho bitewe n'ibigize umuneke ukananuka utahorose niba ariko nabivuga ukananuka nubundi ukigaragaza ko ufite ubuzima muri make ubuzima buracyari bwa bundi ufite ubuzima buzira umuze ariko nibiro byagabanutse. Yakorewe n'ubushakashatsi na nyuma yo kwigerageza biza kugaragara ko igabanya ibiro vuba vuba ikabigizwe no gufata umuneke umwe wenda wakabya ikabimine kibiri ukabisomeza ikirahure kimwe cy'amazi y'akazuyazi mu gitondo bikaba ari byo biba ifunguro ryawe rya mu gitondo. Numva mu gitondo ufasha umuneke umwe n'ikirahure cy'amazi y'akazuyazi. Niba ufasha imineke ibiri ubwo urafata n'ibirahure bibiri by'amazi y'akazuyazi ariko nubwo yabimineke ibiri ku kirahure kimwe cy'amazi y'akazuyazi ntabwo nta kibazo. No kuvuga iyo uramutse ubikoze ukabikora amezi atatu wikurikiranye ushobora gushiduka ugabanyutseho hagati y'ibiro 15 n'ibiro 20 ariko hari ababigeragezaga none bakongeraho ka siporo ugasanga gabanutseho hagati y'ibiro 20 n'ibiro 40 nyuma y'amezi atatu nyuma y'iminsi 90 ibiro hagati ya 15 na 20 byaragabanutse ahanini bigatizwa umurindi nuko umubiri wawe uteye ndetse n'izindi ngamba wenda wafashe zishobora kubyunganira harimo ababyongeramo imyitozo ngororamubiri hari nandi mahita majyanye wenda n'ubundi bwoko bw'ibiri bugufata nabyo bishobora kubitiza umurindi. Muri make iyi regime uyifata mu gitondo ku manywa cyangwa ku mugoroba ukarya nk'uko usanzwe urya ariko ukirinda nyine gukoresha cyane ibiryo bikungahaye ku binyamavuta cyangwa se ku binyamasukari. Ubusanzwe imineke igira ibinyamasukari bita starch bifasha umubiri gutakaza ibiro bikanafasha kugora ry'ibiryo kugenda neza. Iyo rero uyishomeje amazi y'akazuyazi umusaruro wikuba kabiri. Iyo ufashe iyi regime mu gitondo bituma umubiri ukora neza bikanarinda kurya cyane. Imineke ituma umubiri ugira imbaraga ndetse inakongahe cyane ku myunyungugu nka potassium nibyo bita fibre bifasha igogora. Iyo rero byivanze n'ari amazi y'akazuyazi bihita biba akarusho. Iyi regime nubwo inanura kandi ntabwo ariko akunda umuntu ananuka ariko ukabona asa nabi ukabona yananutse by'inzara. Hari umuntu unanuka akinanura ariko ukabona afite inzara rwose ukabona afite n'intege nkeya. Iyi regime yo kubera ko imineke ituma uteremanyingo tw'umubiri tutangirika bivuze ko iyi regime iyo uyifashe n'ubundi umubiri urakomeza ugasa neza kabone nubwo ibiro biba bigenda bigabanuka ariko umubiri urakomeza ugasa neza. Ikindi kubera ko imineke ikungahaye kuri vitamine C kandi vitamine C ifasha mu bwirinzi bw'umubiri ubwirinzi bw'indwara zitandukanye. Iyi regime iyo uyifashe ntabwo urwaragurika harimo abantu binanura ariko bakarwaragurika kubera ko umubiri uba ufite ubudahangarwa bwawo kabone nubwo ibiro biba bigenda bigabanuka. Ikindi nuko iyi ngiyi ariyo regime nyine idahenze mu marejime yose abaho agamije kugabanya ibiro. Umuneke umwe wawugura igiceri cy'ijana nubwo wawugura 200 nta kibazo hari naho igura 50 amazi y'akazuyazi ntabwo wayabura. No kuvuga iyi regime ishobora kuguhagarara amafaranga 200 yonyine cyangwa igiceri cy'ijana ugahita usanga ibiro biragabanutse kurusha uko wajya kugura ibindi bintu bigabanya ibiro biba binahenze ukanabigerageza ntibikunde. Iyi regime iroroshye kandi ntangaruka itera niyo ya mbere ihendutse ku isi ikaba n'iya mbere mu kugabanya ibiro kurusha izindi zose zihari ku isi. Ubu buryo ariko
kubanyaziya burabakorera cyane rwose kubanyaziya burabakorera cyane wenda ikindi kintu nakongeraho nuko ubu buryo nubwo bukora kubanyaziya cyane wenda kubera ko namagara yabo abari mato ugereranyije n'abanyaburayi n'abanyamerika kimwe n'abanyafurika usanga nk'imisusire yacu ibitandukanye n'abanyaziya abanyaziya babananutsemo ugereranyije natwe abanyaburayi abanyamerika n'abirabura tuba turi ibisore tuba dufite umubiri nyine munini ugereranyije n'abanyaziya niyo mpamvu hari bamwe bashobora kugerageza buno buryo bikabakundira bitewe n'uko umubiri wawe uteye hari n'abandi wenda bisaba yuko babuherekesha ibindi bintu urugero nka siporo no kwitwararika ku yindi mirire muri make nko ku banyamerika ku banyaburayi ku banyafurika iyi regime twayikoresha ariko ukayiherekeresha ibindi bindi muri make n'imirire yawe yindi nayo ukagerageza guhinduramo gakeya ukagabanyamo ibinyamasukari ukagabanyamo ibinyamavuta ukirinda nyine ibiribwa n'ubundi bibyibushya mu rwego rwo kugira ngo iyi regime igire umumaro ariko abanyaziya bo barayikoresha bagakomeza bakiberaho nk'ibisanzwe cyane ko n'umubiri wabo rimwe na rimwe ubibemerera undamutse unagerageje ubu buryo ukabona ntabwo buri kwihutisha itakara ry'ibiro wakongeraho TVL mu kimbo cy'ayo mazi y'akazu yazi ukajya usomeza umuneke green tea cyangwa se TVL icyayi cy'icyatsi kibisi ni ukuvuga iyo tasi y'amazi y'akazu yazi aho kugira ngo abe amazi buzi ugakoresha amajyani y'icyatsi cyangwa se ari amajyani ya green tea TVL kubera ko TVL nayo igiramo ibintu bituma igiramo imbaraga ituma umubiri ukora cyane urumva iyo wongeyeho umuneke bihita bigabanya ibiro rwose mu buryo bukoroheye n'abanyamerika nibyo nabonye bakoresha nuvuga nk'abanyamerika kubera amazi y'akazu yazi wenda batayamenyereye ugereranyije n'abanyaziya rimwe na rimwe n'umubiri wabo ukaba udatakaza ibiro vuba ugereranyije n'ibi biri genetike niba ariko nabivuga bitewe n'ukuntu duteye urumva uburyo abanyafurika duteye bitandukanye n'abanyaziya ntabwo umushinwa wamugereranya n'umunyafurika mu bijyanye n'imisusire icyo gihe rero ushobora gushyiramo ako gakoryo abanyamerika bajya bakoresha bo bafata iyi regime mu kimbo cyo gukoresha aya mazi y'akazu yazi bagashyiraho TVL ni ukuvuga amazi y'akazu yazi bakayasimbuza TVL akaba rero ari kimwe mu byo wazirikana rwose iyo ubikoze gutyo rwose ibiro hagati ya 15 na 20 mu mezi atatu biba bigabanutse none iyo wongeyeho TVL ushobora gushiduka ibiro 25 bigabanutse mu mezi atatu.